mu cyumba cy'amategeko. Riderman, Bull Dogg baronshinga album yabo yitwa Icyumba cy'amategeko, harahiye pe, harongera aracya, aramurika Kigali. Baragenda gura n'amafoto cyangwa video uko byari bimeze. Mbere yo reka mbari cyo mperaho, yenda uko twice hangaha kuri iyi plateau nta munyamakuru wambaza icyo kibazo. Kuko buri wese azi imiterere y'ikiganiro cyacu, ariko kubafana. Ndayita mbasubirisha ikibazo cya igisubizo cya dutangira iyi debate, kuko ubuje dukora mu twebwe mwebwe murabuzi bwo. Ariko ndabasubirisha igisubizo fata yigeze kuzana hano dutangira iyi campaign cyangwa se urugamba rwo guhugurira abafana kwitabira iki gitaramo kuva ku munsi wa mbere. Avuga ati ntaga aba basaza bashobora kuba bipashe mugufi bakaba bahisemo muri Camp Kigali bitewe n'amazina yabo, nyamara hari izindi press bashobora gukoresha ziri ku rundi rwego. Ku mugoro ngira ngo icyo gihe yatangaga ingingo, kuko ndabyuka ikiganiro twakoze ku munsi wa mbere tuvuga ku cyumba cy'amategeko, ndabyuka ingingo fata yatanze twavugaga ko Camp Kigali ni ntoya par rapport y'amazina ya Bull Dogg, y'amazina ya Riderman, kandi banafite na experience cyangwa ibigwi byabo ni ibigwi byabo muri iyi njyana ya hip hop. Ku mugoro wangira ngo babyerekanye ibingibi biraza bikwitira ku gitaramo kigeze kuba mu minsi yashize cy'umuntu witwa Baba. Murabyuka abantu yari yatumiye ba Nizo, bande Urban Boys n'abandi bivuze iki? Abanyarwanda babuze umuziki bashaka, ntago bigeze babona. Ejo ni hari ikiganiro nakoze nubwo ntagikoreye ahangaha. Hari abanyarwanda ntago bakeneye kwishyura amafaranga yabo bayishyuriye ubusa, cyangwa bayishyuriye ibintu bo bashaka ko bidahwanye n'amafaranga yabo. Ni nayo mpamvu mbonye uzabona yuzuza arena nta mpaka, ukabona Kirizo yujuje arena nta mpaka, ukabona ibitaramo bya gospel ejo uretse n'ibitaramo n'ibiterane mwabonaga ibya uyu mu apotre yitwa nde w'umugore Mignone muri arena, abantu biyandikishije nta mpaka. Impamvu ni iyi, babaha ibyo ibihwanye n'amafaranga yabo. Abanyarwanda ifaranga ryacu turikomeho cyangwa se turibona twarivunikiye, no kuritanga tugomba kuritanga bihwanye n'ibyo ugiye kuduha. Ku gitaramo cya Bull Dogg uko twicaye kuri plateau tureme ko Bull Dogg na Riderman ari amazina remereye, ibyo ngibyo byo ntawabyirengagiza. Ntamaka iyo tuza tukicara hano ngo igitaramo kizaba gikomeye, nta n'iminota itatu cyari kumara. Ni nayo mpamvu atari umurongo w'ikiganiro cyacu. Ariko niba abafana even nange kanze nkwere bazumire ngino foto iri kuri kivano barebura una mutipe ifatiye inkweto mu ntoki irayigize mikoro, rero nuko abantu badurima kuyibona yari yabaye muri apere hariya muri kuri YouTube azirebe arebe neza bayizuminge ahangara arimo ahagaza no gutya imbere. Uyu nguyu yarafashe ino nkweto no yagize mike arimo kurapa nawe kubera nyine ibyishimo yari afite. Aha, uyu nguyu urabona ko nari amezi kuri ibyishimo yari afite n'injyana n'iki rovuga yaragize mikoro arimo kurapa, yarafashe inkweto mu ntoki arimo kurapa, bikwereka nyine uburyo abanyarwanda umuziki bakeneye ntibawubona. Nibyo nakubwira ntago wubona, ariko umuziki barawufite basomere iyo tike bari bakeneye basomere iyo tike yanditseho amazina niga bakrema. Iyi ni tike yangahe? 25. Wigeze uhambona? Nagura sinigeze mpagira. Impamvu ni iyi, ngira ngo ku munsi wa mbere narabivuze nange ubwanjye nzagura itike. Iyi tike nayiguze mu rwego rwo gusapotinga hip hop, mu rwego rwo gusapotinga aba basore. Ngira ngo ubushize dutangiriye movement nibwo Riderman na Bull Dogg bari babahostinze hano, narasohotse mbwira Riderman ndabwira nti kuko kuri iriya tariki nari kwa data bukwe bari baje kunsura, ntago nari buboneke, byari bigoye. Ariko ndavuga nti icyo nemeye ngomba kugikora, itike ndayigura. Aba bajama nabo ubwabo bashobora kuba batazi imbaraga bafite, batazi ubushobozi bafite, kuko gutegura ikintu nka kiriya ari nabyo impamvu nakubwiye nti turatangira ku ngingo yafata kuva ku munsi wa mbere. Gufata amazina nk'ariya akajya munsi ya shitingi ni ibintu tudashobora kwicara hano ngo dusiporte, byibuze nibajyana munsi ya shitingi nini ibanza niho bakoreye, iriya niyo nini bakoreyemo muri Camp Kigali.
Yariya niyo nini? Niyo nini. Kino kibanza ku muryango ku muryango. Cyakindi. Oya hari kimwe kibera mu bukwe. Hari kimwe kibera mu bukwe cyane. Iki kimwe kibera mu bukwe kibanza cyari mu bukwe umunsi. Uramushye kimwe mu bukwe. Cyari kiri? Eh, nito ndi kukubwira. Yari sigaye niri yari yari nini ya kabiri. Iri ibanza ku muhanda ku mpande y'igibera. Yari iri mu bukwe. Ya kabiri nini niyo bakoreyemo. Aha ya kabiri niri yabakoreye. Iri jamu ibantu 3000. Iri yo ku muhanda yo ijyama abantu barenga 2000 hagati ya 5 na 6. Yego. Bahagaze. Niba aba amazina nkaya ngaya muri 2024 ashobora gutegura album bagategurira munsi ya Camp Kigali ariko ari amazina akomeye ibi ngibi bita bigaruka ku ngingo nanone twigeze kugarukaho kuri ministeri tuvuga ngo bafite gukora ibishoboka byose yenda tugeze mu yindi manda bwo tuzabatsaho umuriro byo na mikino ariko bafite gukora ibishoboka byose abahanzi bakabona sare y'umuziki ibabereye kandi itabahenze. Icyo kintu cya sare turakigarukaho, iriho abantu icyo kintu cya sare turaza kukigarukaho kuko babangamiwe. Ari kintu cyababangamiye bisa nabi kubona abantu birundanya muri iriya shitingi. Ubwiherero bwaho ntago buri kuri standard. Ntabwo wambwira ukuntu njya nishyura 2007 byanjye najya kwiherera nkabura ahantu njya habahuzuye abantu uretse no kuhuzura n'utuzu twaho se tumeze dute. Ikindi baba ku Repubulikani nyine kubera unyuze cyane 25 yanjye ndayishyura nze nimfata icyo kunywa njyehe uzarebe muri arena ye mu byatsi hagarara mu byatsi ari pasparum muri pasparum ikintu cyane n'ubuze cyo yumva kiragaragara kuko bamba icyo gisomba abafana ba hip hop ntago nabasaba imbabazi kuko mbizi ko n'ubundi hip hop iri ku mitima habura no kuyerekana ku ikofi nyine abanyarwanda b'umuziki barawukunda bwa uburaga b'umuziki barawukunda nago regal nimuzabona bategura itaramo kwirebero bikabura abantu bakabitegura itare bikabura abantu bakabitegura mu Faransa bikabura abantu. Impamvu nuko karita y'ibyo bakeneye kuguhera amafaranga yabo ntayo ufite ntayo ufite iyo karita ntabwo urayubaka ubu nyine mugoro batavuga ngo ihari haburagamo nyakwigendera Jay Paul none sino indirimbo ntibaziririmbiraga hari nari indirimbo n'abafana baziririmbiraga byagera kuri verse ya Jay ukabona bahise bakora imiziki ubundi abafana bakayiririmbira nabwiye ni njye buri update yari yose ujye umfatira video akayiririmbira akantu kose ubona ko buri kimwe icyo ari cyo cyose wabonye bazanye portrait ya Jay Paul bagira bate barategura abajama bakoze repetition yabo na Bulldog abivuze muri interview mwakoranye ati twubashe iki gikorwa cyane twubashe iki gitaramo abanyarwanda bakeneye biriya muri kushize narabaje ntariko abaraperi bazaboneka bazaboneka saa kumi n'ebyiri bari hari icyo gihe naravuze ni saa kumi n'ebyiri bari hari abose bazabakingirane muri Camp Kigali mbere yaho umunsi umwe ibyo babaha babibahere muri Camp Kigali ariko ku munsi w'igitaramo babe bahari bari bahari saa kumi n'ebyiri bari hari abose. Impamvu ni iyihe ni Salax 2012 Butare bajyana inzembe barisudi babuze amafaranga babishyura. Impamvu ni 2017 igihe tavuga ngo yaburaga muri mu gitaramo cya EIP 2017 na 2018 sinibuka neza ntabwo nibuka neza barabuze ariko siho honyine siho honyine n'andi bategaga baburaga ariko tugiye bigarutse muri interview twubashye iki gikorwa ni haso zose uko zari zigenwe twarazikoze amasaha n'ibiki byose twarabyubahirije kugira ngo iki gikorwa tuzaha abafana bacu full package. Muri iki gihugu nta kintu uzakora uciye shortcut ngo bigukundire ni impossible ntabwo bizakunda kuko abanyarwanda bose bamaze gusobanukirwa n'agaciro k'ifaranga ryabo aka kanya n'ibimina bagiye kubyandika bagiye kubyandika ku murenge ntabwo nzafata mu kimina banciye 10,000 by'umusoro cyangwa se banciye 10,000 rya koperative ry'ikimina nako ngo nindangize ngo nze nguhemo 7 umuhereze umupfunyikire uze kunzanira ubusinzi kuri stage babandi bagwa kuri stage urushize mwarababonye bire ni ibintu byigaragazaga akantu ka discipline muri aba bahanzi ni nacyo kintu Bulldog mu interview yagarutseho avuga aba artiste si no kuvuga ngo ni bakuru cyangwa se si bakuru aba artiste bafite kubaha Riderman yagarutseho avuga ati twubashye amasaha aragera saa sita zigera byose birangiye ku byo polisi itazivuga ati mufunge nta muntu naririmba kugeza ubwo bashyizemo na rumwe kuvuga ngo na next time tubakeneye abafana twababona cyane babiberetse ariko arababiberetse nta kuntu
byo ni uyu munsi nazo kwibanda ku ngingo yafata kuko yayitangije movement bwa mbere. Riderman yaravuze ati nujuje petit stade bwa mbere ninge musani. Hanyuma 2024 mu gihe munsi ya shitingi. Aka kanya baciye impaka. Iyo bajya mu itente nini cyasandi hano hari VIP hashoboraga no kuza abantu bafite ama ministre mwahamubonye yarahari ministre yarahari ambassadeur mwahamubonye yewe nagana rwashyira asubira mu kazi hari abantu baba VIP badakeneye kuza hariya hano murabyemera cyase mu byemye habi bigoye kuhaza ahubwo bigoye kuhaza bigoye kuhaza bo suko adakwiye kuhaza ko bigoye kuhaza uyu muyobozi wa guverinoma wa RGB dodo sinde picari niba ari picari nde indi zina sinibukira indi zina rye icyumba cy'amategeko gisoka numwe mu bantu bakiri tweetinze ariko akakanye jo ndi yasohotse kuri yellow paper mu buryo umwe cyangwa se ubundi hari ukuntu atahaza bitewe na security cyangwa byo oya sina security bitewe na venue nyine muri Kigali harimo abakire ahantu tujyanye na akeneye guhura na pundi tiye ufite mikorofone ahantu tujyanye nyine urabona ahantu agira ahantu agira entrance yawo iri VIP injiniya y'abanyamakuru injiniya bameze gutya abanyarwanda dukeneye kumenya ko abanyarwanda bafite amafaranga badakeneye gutakaza ku bintu bidahwanye n'icyo bayatangiye ubushize kwagarutse ku kintu cyitwa ari natuvuga ngo kacigari ngo agiye kuyagura pundit na fata baravuga bati ntago bibakeneye kuyagura bakeneye kubaka arena niyo y'abantu y'igihumbi gusa ake kabihari icyo kintu nabaje kukibura nimugoroba harano byagira kukumva ko amajwi amwe avuyemo umva bicanganye bikongera bigahinduka ibyo ngibyo biterwa cyane bari abagande Shiba. Ibyo ngibyo biterwa no kuba bahindurana ibintu muri kanya matsinga ni mu nzira abantu bayakandagiye kwa Shiba bambwiye ko amatsinga bakandagiraga buri barayari bata amatsinga bakandagiye niba mvuga ngo byafatanze na bambwiye ko uko byagiye bigiye gutatayari bata se kumva nyine abantu barahanyura buri kanya asoka yinjira n'iki byose ariko aramutse ari sare y'ibitaramo nyine insinga z'itanu zinyura ibi buffers z'itanu zisettings ariko nka muri cyo gitaramo buri nyuma ntago bumvaga ko byari bimeze nta buffers zihari ntabwo wajye ko isura nyine biragoye hano tegura ibitaramo bagorwa no kubona ukuntu wese ari amahema aka kanya bituma twishima ndetse na Sandrine mudufashe mu bintu mugomba gukora mbere na mbere muvugane na arena nka minisiteri muri budget yo mu kwezi kwa kane izatorwa mu kwa karindwi nibwo bazatora ingengo y'imari amafaranga bazabaha byibuze mugirayo mukuramo muvugane na arena na BK arena wenda na arena ntiyaboneka none se umujyi wa Kigali amahema kugira ngo yavugurure ntabwo kubakamo indi mini arena ibyo kubaka ntibavuga ngo sare y'imyidagaduro izatwara miliyari nta kibazo n'itari muri budget ariko nimuvugane na BK arena muvugane na mujyi wa Kigali muvugane n'abandi bayobozi bose bajejwe iriya nyubako borohereza abahanzi cyane igikorwa cy'abanyarwanda ntabwo ari igikorwa cyo kubonera ku mateleviziyo ntabwo ari igikorwa cyo kubona ngo kisumbugire n'amafederasiyo iriya ni highlight ikeneye abantu bose bazavuga bati n'inkuru y'amateka muri muzika nyarwanda ni ikintu cyose bazavuga ati habaye igitaramo cyahuje Riderman na Bull Dogg cyangwa abaraperi bakuze badahuza cyane ni byagiye bivugwa cyane ko bagiye basuzanya mu ndirimbo n'iki byose ariko ngo uriye kuri stage ibyo bintu kubibona ayo ni amateka ayo ni amateka nyine ayo mateka cyo ni highlight nziza cyo ni highlight isa neza kuko ni ibintu by'abantu babyigana bamenye ko igitaramo bya ntiwatandukanya ka VIP na hasa bose binjiranye bose ntabwo twanabura kubivuga iyo umuziki ryose nyine uko bigenda iyo umuziki uzamutse ari ukuntu bigenda ugasanga wasimbutse fence wagiye no muri VIP twakabonye kubigaruka ariko ni ibintu bigaruka kuri cya kindi kivuga kiti kuki tutagira umuziki wacu kuki tutagira ahantu niyo kuko dufite minisiteri bakaduha minisiteri ifite inshingano nkeya zitandukanye nizo umuziki wari ushamikiyeho aka kanya kuki umuziki wacu utagira ahantu abahanzi babarizwa ese niyo kampu Kigali ikoze ite reka na ziriya shitingi zavugururwa nyine nibyo twari twavuga ntabwo ibyo dukeneye si ngombwa shitingi ntabwo tubikeneye si ngombwa shitingi ntabwo umujyi wa Kigali ubuze amafaranga ku buryo utakubaka sare ibihumbi bitanu amafaranga arahari nyine niyo bakubaka miliyari n'ijyamo igihumbi ntacyo utwaye bakubatsemo sare bazakuramo ibyabo bakagabanya bagahabwa disikawunti ntabwo hakenewe ari amatente wenda arena ishobora kuba bizi ari amatente ameze nk'ay'impunzi ntabwo akenewe kiremani reba imyaka burudoge
uruhare yagize murabyuka batangira umuziki ni igihugu cyakiri mu isana mitima tuve muri je cyari bigoye cyane kuna umutango bitumwa abantu none so kubwira ngo ubiro bikinjira abarwaye n'izabahanzi imvune z'abahanzi urabyibuka eh amaganya barimba amaganya hanyuma baririmba abana baheze ku cyavu kugira ngo bize kuryohera abantu badukurikira abana arimba abana bimuhanda aka kanya uruhare abahanzi bagize ntago bakwiye gukomeza gutaramira mu entertaining amahema meze mu entertaining nkayo babika ibyuma ahubwo hari hema nabanye bashyizemo ibyuma nakunze police y'abana hari hema nabonye ariko mu byukuri iriya ngingo ni ingingo tugomba kugandamasa agashira agashira nonda haryamye cyane ariko nanone mwabumva baridamwe na Bulldog ntago hari ahandi hantu bataramye atari muri arena cyangwa reba nk'iyi stage y'abakozi kandi arena wibuke ko ihenze fata reba igitaramo cyabo gifite reka nkwereke Big Arena ni miliyoni 30 ku ikode sound yabo na sare yabo na marketing ntago byijya munsi ya miliyoni 50 mbere yuko tubyinjiramo wibuka ko arafite umuserankunga umwe bafite umuterankunga umwe wenyine sibyo ntago babasha gukodesha ikigaragara ni kimwe hakenewe indi sare imeze nk'ibika impunzi mbere yuko tubyinjiramo neza cyane ntabwo nk'iyi foto yajyanaye dusesengura akantu ku kandi ndagira ngo mbanze mu ijambo Mahoro Vainqueur yire kure abanza duha isura igitaramo cyatangiye ryari kwinjira byari bimeze bite wa munyamakuru uri kuri tere wagiye gukurikirana inkuru udutemo utubwire uko byari bimeze ni igitaramo njye nahageze amasaha ya saa 10:20 nibwo nagaragara muri Camp Kigali cyari igitaramo ubona ko buri wese yari afite amatsiko ukigera kuri interest yari ku muhanda hafi ya Serena Gubaza Camp Kigali iherereye wabonaga ko hari urujya n'uruza rw'abantu ndetse n'imodoka arundi kwaganire karabambira ati ni ubwa mbere mbonye igitaramo abaraperi bujuje parikingi ukinjira abona ko hari abantu benshi nyine uvuga ati noneho ba bantu baraje ukinjiramo wageraga ahantu bakakwakira bakakwambika tike yawe niba umunyamakuru akakwereka aho unyura cyangwa se ibyangombwa uhabwa kugira bigufashe kwinjira saa 10:20 nibwo nageraga mpageze ku isaha ya saa 10:20 yego z'umugoroba movement yari imeze ite ya hari abantu benshi mubwiye ko umuntu twari kumwe abantu bari batangiye kuza bari benshi umuntu twari kumwe yambwiye ati n'ubwa mbere mbonye igitaramo cy'abaraperi cyujuje parikingi igitaramo cy'abaraperi cyujuje parikingi aha ako ni akantu nyine muri munota ahantu haparitse cyane noneho ukinjira mo imbere natunzwe no kubona abantu bahagaze hanze saa 10:20 bahagaze hanze nyine basa naho barimo kuganira bisanzwe ngiye kuri geti ya Camp Kigali habereyemo igitaramo ni sare yitwa Virunga barambwira bati baracyakoramo repetition ako sindi ureke ukavuga bacyakora repetition y'amahanga so yego barimo bakora sound check bakora sound check ni iki so ndabaza ko cyo tabikoze kare ni iki ati baraye mitara mu cyaka idumu ni iki byose okay naba tureka tuwe tubitegereje bugarukirije aho gaho gatoya yenda nkunganira urumva nk'icyo kintu ngo habereyemo igitaramo cyaka idumu veni dufite ni sporta ibitaramo bibiri nubwo ari munsi ya shitingi ibitaramo biri mu masaha 24 sound check urumva ikorwa mu sinzi impamvu batinze gukora sound check oya biratandukanye sound check za kidumu ni za hip hop biratandukanye bakodeshejwe bitwara amasaha angahe ku bicekingi wibaze nyine ya check dufite mujyanye na veni y'igitaramo ariko ibyo bitaramo byombi byateguwe na kampani ebyiri iki cyumweru narabibabwiye ese aba bantu bafite ubushobozi bwo gukora kuwa gatandatu ibintu bikarara bivuyemo bagakora kandi ni muri afurika ni muri afurika yagiye biteguye n'ubundi umva byari ahantu hamwe ariko ni kampani imwe so ako ngako kamwe kabayemo aho ngaho ubwo nyine turagenda tubigaruka buri kantu kose ubwo turategereza bari barimo tubare barimo bacuranga n'ibyo byose tumara hafi nk'isaha bigeze amasaha moya nibwo bavuze bati ko abantu batangiye kuba benshi hanze nko kubihutisha ibyo kubera mo imbere bafungura geti noneho abantu barinjira bajya kwinjira nabonye abantu babyigana ndavuga nti se bujye kwinjira bubyigana bigenze bite habajye kubera geti byari bimeze amatike yagurirwaga ku marembo cyangwa abantu baguze bazaga basikana benshi ni gusikana abenshi bazaga basikana amatike za fizika kuko amakuru natahanye yavugaga ko amatike menshi ya online yari yashize ubundi yari yamaze gushira abenshi bazaga basikana ubwo no kuri gati nyine ntabwo babura nabo bari bahari n'abashuti bagiye bazaga bakagura hariya nabo gusa ngo bambwiraga ko batari
ntago ndara afite yo kuza hari ariko baje kubyumva nyuma n'impamvu ataguriye online bayigurira hara kuri gate so bimira kwishura nyine 1000 ko ari yongereye abantu barinjira batangira kugeramo biba ngombwa ko gusa icyo nakunze nuko abantu bakinjira uwitwa DJ uraho kuri Keshitu ni wahise acuranga nta bino gutinda ngo banze gutegura n'icya Selector Faba yahise acuranga ashyira imizi itandukanye ya hip hop gusa bigezemo hagati ashyiramo DJ nabonye binuba no kuri Twitter nabona bya Telescandal ni Faba urimo n'undi noneho bigezemo hagati nabonye bavuga ngo nakirisiza ahubwo mukaba mwitege noneho bigezemo hagati byangwa mu kashyiramo indirimbo sikosa ariko akayihuza na beat ya hip hop yagendaga zivangavanga ikindi bashyizemo ya R&B kayivangamo beat ya hip hop kubyo nyine wumvaga ko birimo kujyanisha n'umujyo w'igitaramo bigeze masaha ya saa mbiri nibwo witwa Karigombe yahise yinjira ku rubyiniro yitwa City True Karigombe yinjira ku rubyiniro yinjira mu ndirimbo Nasara ubona ko nyine abantu basa naho bagize nafite indirimbo yitwa Nasara naringeze ngo yinjire muri ngabo Jober Meda so niyo ndirimbo yinjiriyeho hari nimba n'izindi ze zitandukanye hanyuma agezemo hagati aba akapera yivuga nyine nk'ikivuga avuga ko ari umuraperi yigindi ubasha gucuranga ingoma na gitari akapera ze ziraryoha kurenza ibyo aririmba afite akapera nziza cyane ibintu wabonaga ko nyine abantu bahise bajya muri mood ya hip hop neza cyane ava ku rubyiniro ahita hajyaho MC Tino nawe nakunze kuntu yamusinze cya gitaramo ubushye twabivuzeho tuvuga ati ninde uze musinga kino gitaramo Babato ikintu namukundiye yamusinga gitaramo ku buryo nyine wumva ko nawe ari umuraperi mu bugenzi wabo ngabo tuzikoririmba ibintu bya dancehall gusa time management cyane kabisa cyane noneho bamushyiragamo beat udafite iyo key biragora ni nawe brand new mastermind gitaramo buriya kukaba aba event organizer ntago wabiza benshi ikintu namukundiye bamushyiragamo beat ubundi akayinjiriramo akarapa nubwo ibyo rapaga ntabyumvaganye kuririmba ibiki ariko tinye kubivuga nubwo yarapaga amakontrata aya nagara amakontrata ariko byibuze ujya gushyiraga muri mood nyine igitaramo hip hop nyine kuva kare ijoro rya hip hop yarabyumvise ibintu by'ijoro rya hip hop nubwo amagambo yose nayumvaga kuririmba ngibiki ariko byibuze umvuga karimo kujya amagata amagara umuhanzi beat gahinduka kazana n'indi nakinjira mu yindi beat yasamagara Bruce the First natunguwe Bruce the First nimwe mu baraperi bashobora kuzabatungura abantu bakurikira umuziki mutamuha attention yinjiye kuri stage abantu barahaguruka ndavuga ati noneho nibigenze bite ko ibintu nari mbyiteze yinjire mu ndirimbo zitandukanye indirimbo ye yitwa Up ni indirimbo yishimiwe cyane iririmba n'indirimbo yitwa Bwebwe ari kumwe na yakoranye na na Kenny Keshat ni indirimbo nyine navuga ko zishimiwe cyane kuri uyu Bruce the First indirimbo yitwa Umutima ni indirimbo yatangiriyeho nayo numvise ko abantu bazi cyane ndafata uyu muhungu noneho umwitegeye niyo mpamvu yise Bruce wa mbere n'amasharawuti kabisa yitwaye neza kuri iyi stage hanyuma yavuyeho ahita akurikiraho Kenny Keshat wabonaga ko abantu basa n'abataramwumva cyane ari igezemo hagati ahamagara uwitwa King Kivumbi uyu ngo atunganye muri iki gitaramo kabisa kubera ko ntabwo twe twamubonye kuri line cyane ko nawe ubwo yari yababwiye ko Riderman yavuze ko buriya Kivumbi yabwiye ko ngo adahari ngo afite gahunda nyinshi akubyaje kurangira aje ahamagawe na Kenny Keshat baririmbana indirimbo zitandukanye bakoranye gusa Kivumbi nawe wabona ko abantu bamwishimiye cyane kubona kuri stage mu ndirimbo zitandukanye nka Wait yanaririmbanye n'abafana ijambo kuri indo na kindi ndirimbo bamaze kuyimenya hanyuma agezemo hagati ejo bundi muri BK Arena ya ndirimbo nini cyane agezemo hagati afata ijambo aravuga ati ndashimira Riderman na Bulldog kuba baraduharuriye inzira turi kunyuramo nonaha ayo ni amagambo akomeye cyane bikwereka agaciro k'iki gitaramo cyangwa se k'amazina abiri yateguye iki gitaramo cyangwa se yavuyeho izina ry'iki gitaramo ubwo bavuye ku rubyiniro nibwo hatangiye kujyaho nyine batangira gutunganya neza stage bahamagaye witwa Betray yinjira ku rubyiniro nawe mu ndirimbo zitandukanye yagiye akora akibarizwa muri za Green Ferry indirimbo ze za kera ashyira muri izi nshyashya noneho agezemo hagati nawe yinjira na Bushari ntabwo hajyaho nje kuzamo uyu munsi yahise ahamagara Bushari nyine bakomezanya baririmba indirimbo nka Niki zimwe mu ndirimbo ni nziza cyane kuri abasore bombi bakoranye hanyuma amusiga kuri stage
akunda arakomeza ubushari akomerezaho ubushari nawe navuganye inkuta zari naziramuzi mujye mubyumva kuko n'umwe mu bantu nyine batigishije ari amahema reka bivuge gutyo ku buryo bugaragara kuva ku ndirimbo ya mbere kugeza ku ya nyuma zose baziririmbana n'abafana be ngo bushari avuyeho arasigaye Ish Kevin. Kevin yaje kwinjira ahamagawe na MC Tino birumvikana yinjira ku rubyiniro aririmba zimwe mu ndirimbo ziri kuri ira EP yakoze yitwa Sema nakoze mu minsi yashize cyane ko n'umusaka cyangwa cyambere aragiyemo agiye kumunikiramo iyi extended play yakoze yinjiye ku rubyiniro nizo ndirimbo aririmbye aza gushyiramo No Cap niyo yazamuye abantu cyane ariko izindi bisa n'abafana batarazimenya ngo aracyarakazwa ko gukomeza kuzimenyekanisha nizo ndirimbo aririmbye gusa yazamuye abantu benshi nitwa No Cap ubundi nawe ava ku rubyiniro hanyuma ahita haza Riderman na Bull Dogg noneho binjira ku rubyiniro bombi na Shawuku Band birumvikana baririmba mu buryo bwa live abandi babanje ari playback babinje ku rubyiniro muri wa muziki wa live aririmba indirimbo eshatu zigize iyi album icyumba cy'amategeko harimo indirimbo nk'amategeko icumi izo bahereye kuri indirimbo hip hop banakuriye video bagenda babrandinga cyane baririmba indirimbo amategeko icumi n'indi narimo kwibuka izina neza ndaza kuyireba noho izo ndirimbo eshatu nizo baririmbye ubundi Riderman ahita ava kuri stage asigira Bull Dogg stage stage ayimusigiye Bull Dogg ahita aririmba indirimbo Mood n'indirimbo nabonye abantu bishimiye cyane ku buryo budasanzwe indirimbo aririmbye ari kumwe na ahitamagara Bitray barafatanya birumvikana kugira nawe abonemo umwanya wo kuruhuka kuko yari amaze kuririmbana na Riderman bakoze imyuka myinshi ahamagara Bitray kugira ngo amufashe muri iyo ndirimbo bakoranye yitwa Mood binezeza abantu ubundi aragaruka noneho aririmba indirimbo zitandukanye nk'umusaza n'izindi yakoze zimaze igihe kinini bimwe twavuga tuti se wazirimba indirimbo zose yakoze mu myaka yashize yazikozeho hanyuma ageze hagati abahabahaje Tuff Gang birumvikana nibwo hahise haza Green P habahaje P Fla habahaje ndetse na Fireman hanyuma bagezemo hagati baravuga ati ntabwo twese turi buririmbire rimwe reka abanze umwe umwe habanza P Fla niwe wabanje mu myambaro myiza cyane P Fla akubita mu mirongo y'indirimbo ze zitandukanye nk'umusaza P Fla n'irinde mushaka n'umusaza P Fla birumvikana imwe mu ndirimbo abantu benshi bazi yaririmbanye n'abafana ku buryo bugaragara ndetse avuyeho ahita hakurikiraho Green P nawe wakiriwe neza mu ndirimbo kandagira abanze ngaho agahita birekera abafana bakabyiririmbira bagakandagira hariya nyine ku buryo uri hanze yagira ngo ikindi kintu kibayemo bagakandagira ukumva ko umurindi nyine ukawumva tu avuyeho asigira Fireman n'undi muntu agahita tuvuga neza abwira ati kuki abantu batamereza stage kuko indirimbo ze zose aririmbye yaba iyinjira kuranye na Neri Ngabo yaba itanga ishaka izose ubonaga ko nyine yahise ahindura ibintu ibyo byose bihinduka ku buryo bugaragara n'abari inyuma bashaka kwinjira imbere bashaka kureba ibibaye bigenze bite ko yahise azamura cyane abantu cyane ubona ko ibintu byavaga ku rwego rumwe bijya ku rundi bigenda bizamuka ubwo bamaze kuva aho ngaho nibwo bahise baza nka Tuff Gang baririmba indirimbo nk'amaganya ubwo nyine abumva ko na Bull Dogg yahise agaruka nyuma gufata akaruhuko gato gusa ari kuri stage ari kumwe nabo baririmba na amaganya bigeze kuri verse ya Jay noneho basa naho batujemo bahereka abantu baririmba verse ya Jay baza amaganya hanyuma ikindi kintu kizikurikiramo bahita bazana iriya portrait bakoreye Jay Paul ndetse n'ifoto ye bayishyira inyuma muri screen ubona ko byari ibintu byari bisa naho biteguye neza cyane gusa igitangaje moment bivuze kubyumva yaba Riderman na Bull Dogg ntibazi ukuntu byateguye kugira ngo bigere hariya sinzi ukuntu babiteguye na P Fla ntibazi ukuntu byagenze bisa naho byabaye bitunguranye baririmba indirimbo zigera muri eshatu za Tuff Gang bakoranye hanyuma bava ku rubyiniro MC Tino aragaruka rongera ashyushya abantu muri ya mirongo ye yafata beat ya Not Like Us indirimbo ya Kendrick Lamar nayo ubona ko nyine abanyakigali bamaze kumenya bayaririmba na yakira undi mukobwa nari kwibuka amazina nawe agaragaza uburyo aririmba impano hanyuma abona guhamagara Riderman aragaruka garukana imbaraga nyinshi za ndirimbo holo yaririmbye ubona ko yaririmbanye n'abantu bose nuno Riderman agenda agakora ibimeze nka mashup akaririmba za ndirimbo ze zose igicaniro n'iki akaririmba chorus agahita ashyiramo indi chorus akavamo chorus agashyiramo indi ajya muri nyine za verses zinini zizamura abantu mu bicu ubona ko ari ibintu bateguye kwa ubona ko ari ibintu nyine yateguye ari kumwe na Shawuku Band akavamo akantu kamwe ajya makanda ubona ko byari ibintu bimeze neza cyane noneho Riderman atarava kuri stage ahita Bull Dogg amusanganira
amusanganiye baririmbana indirimbo eshatu zari zisigaye ku cyumba cy'amategeko baraziririmbana zirarangira yaba mu baniga bakunda bapfu nkubona phone izo ngizo basorejeho baziririmbana neza birarangira noneho birangiraho ngaho bya bimeze mu masaha ya saa tanu na mirongo ine gutyo na tari na mirongo itanu ubundi bashimira abitabiriye igitaramo hanyuma babona kuva ku rubyiniro ubona ako babonaga ko batabishaka kuva ku rubyiniro kumvaga kuko nabwo Bulldog yagize arabwira Riderman size zirarangiye nyine yumvaga bashaka gukomeza bagashaka gukomeza Riderman ati ko numva bibaye nkeya tuva twakomeza ariko nyine amasaha yari amaze gukura hari n'abatangiye kugenda basohoka basa n'abagiye gutaha nyuma bavuyeho kwikwika ko abantu bakeneye no kuguma mu gitaramo hahise hajya mu city no aririmba za ndirimbo ze zisanzwe nawe yaramera nk'uriwe kuririmba abantu bagira ngo igitaramo kiracyakomeje ni mu nyuma biyiza hagati umusitiri n'abasezerera babona kuvamo basohoka ubwo ndumva ariyo samara igitaramo naguhereza niba utabashije kugeramo hariya gusa cyari igitaramo nyine kikwereka uburyo abanyarwanda nyine bakunda umuziki wa hip hop ndavuga akunda umuziki wa hip hop barawukeneye bagubaburaga nawe kuri igitaramo nk'iki ngiki abanyarwanda bakunda umuziki ahubwo babura ibintu bifite karito nyine bashaka ibyo ngibyo biranatanga n'isomo ku bantu bategura stage zabo ku bantu bategura stage zabo niba uzi ko abantu baje kureba Riderman na Bulldog ntekereza ko aribo bakagombye gufata mirongo cyenda n'icyenda ku ijana Bulldog mu kiganiro yatanze yavuze ko ngo bafashe batanu bo muri old school na batanu bashyashya ariko biriya byabahaye isomo ko next time abantu baba baje kureba Bulldog na Riderman ariko icyo abahanzi nyarwanda bitinya kucyitwa kwita one man show mani bisa naho nyine bisa naho ibintu bataramenyera Clement mu by'ukuri reka nkubaze iyo ibiba Bulldog na Riderman tike ntabwo zari kugurwa abantu ntabwo bari kuza ngo bonye hariya ntabwo ariko batanze ibyishimo bya hip hop byateguwe babitanga ahubwo icyo gihari satana abantu badashaka gutaha imana wabonaga abatashaka gutaha rero Venkera tubwiye ko yahageze abantu bahageze ibaze iyo akanywa nk'urugero nka mbonye ategura igitaramo tukita ko ari icye wenyine ariko ikaza harimo abandi bantu na neti murava abo ngabo baza agiye kuruhuka yagiye guhindura imyenda akora Riderman nawe yagiye ahindura imyenda agiye kurekipera kuko agakeye ariko akagaruka agaha abantu mbonyi wa nyawe buriya meyi ni papa se cyo gitaramo kwari kugira ngo batange icumi bya hipapa ariko ari ipi byari bya hipapa yari Bulldog na Riderman ariko bagaha umwanya abandi barakwiye ariko icyo ngicyo icyo ngicyo wagikoze byari byoroshye ko bakora ari babiri bonyine ariko nanone bagira ngo basubize ikuzo hipo iyo bashaka bari kugira iyo bashaka bari kugira bari kubikora muri bariya abantu bari muri ka Kigali narimane iyo gishaka bari gushyiramo na baziho bakabashyiramo ntabwo bose bari kuza kwira ina puto n'amasaha bari bafite ariko bagombaga gusaranganya na none cyangwa cya hipop ntabwo hipop ariyo disikuru gusa hari abantu barimo hari ababyinaga bakunda ishi Kevin ntabwo batindaho hari abaje kureba twabibonye hari ikintu nabonye iyo ageze wabonye ukuntu bamwakira na busha ntabwo bari bazi kureba Riderman kureba Bulldog hari ikintu yakunze Bulldog 2009 ubwo ngo yakunze Riderman rero bagombaga kumixa bari bamwe abakunda umuziki bose abakunda umuziki wa hip hop ni bamwe ari bifite sense ndanabyemera cyane ariko siyo biba Riderman na Bulldog bubwabo ari babiri abantu bari gushyira ipfa ariko yaba arindi konsepti kuko konsepti yari ijoro rya hip hop kimwe cy'amateka ariko bakavanga abantu bo hambere n'abo ntabwo igitaramo ni iki soma kuri konsepti igitaramo ni ikigo cy'amategeko iyo ni ipi ariko none se si kumurika iyo ipi nyine soma neza urebe ni icyumba cy'amategeko ariko ijoro rya hip hop ariko bakongeremo nyuma ntabwo bakongeremo nyuma ntabwo ndakurikirana konsepti igitaramo ni iki ariyo mpamvu bagerageje kumikisinga abahanzi bose aho ngaho baba bashyizemo
kugira ngo igitaramo nyine kiryohe n'iki byose. Ureye no kwitika amafoto. Ikintu washakaga ni iki? None se hari abinjiraga abafana bifotoreza. Hari aha y'amafoto. Sharedema ina buto. Ha wa mugani. Munsi handitseho gute. Wa mugani. Munsi handitseho gute. Yose bacyamategeko si bigaragaraze. Bashiremo afishe. Bashiremo abantu bangahe nyine. Ngiyi post. Ureye abantu bangahe. No kumatike ari ifoto ya Bobo. Ari abantu babiri gusa. Ni igitaramo cy'abo bantu. Abantu. Abo ngabo babenseyemo nyine ibisanzwe. Icyumba cy'amategeko hip hop culture concert singibi se n'icyumba cyari ni hip hop naga rwango n'abantu babiri ari cyo ariko line abiri haba ariko main papa ari gukora ifoto iri abantu bose anga kuri ma Africa bate ni ifoto uri kureba iyi foto uri kureba hari abantu bangaye ifoto y'isobanura abanyarwanda batari kuyireba hejuru handitse ma Africa present icyumba cy'amategeko binini cyane Riderman na Bulldog ariko noneho tujye muri ko iyi ni ifoto crema amakuru yawe nagarangira ku ifoto amakuru sangira ku ifoto iyo kaje uri kuvuga amakuru nagarangira ku niba hip hop kaje urimo kuvuga yinjira muri concert icyo cyumba cy'amategeko n'ubundi kiri muri kaje ya hip hop meni papa si gitaramo yari hip hop oya ariyo mpamvu bafashe batanu rega si mpamvu wenda mushobora kuba mutumva Bulldog asone neza bafashe batanu ubu ngubu n'abatanu bake nyine nyine babikoze babikoze mu kuyo proposition yanyu muvuga yari gushoboka ariko ntabwo cyo cyagenderewe wenda utabazabikora cyane umwe yagitse natwe ngo tuvuge kuri concert cyabayeho kubera iki isobanura nuko bera icyumba cy'amategeko buretse buretse gato ya buretse gato nuko icyumba cy'amategeko nta kindi banze wakurikije interview ya Bulldog twamukoresheje oya nta buretse gato nuko se kabisobanura reka kuri iyo ngiye inyi reka kuri afishe wenda tugendane ariko vuga ukari usomere title yayo kuva mu kari cyo hip hop iyo cyumba cy'amategeko kiri muri kari cyo hip hop hariho abahanzi babiri aho yari abanzi benshi nuko rero iyo ari aba konseri y'abantu benshi ariko ubu ntabwo ndamenya ikibazo ufite muri make ikibazo nuko ari Riderman na Bulldog akaza abandi bahanzi arimo arabaza ese Riderman na Bulldog undi ntiwagitegura bari kubikora ariko se saa tanu abantu bagifite ipfa ryo kumva Bulldog na Riderman none se crema kiza ari isaha zo gufunga amasaha ni amasaha ya leta bageze kuri stage sangahe bagezeho saa moya saa mbiri saa moya gutyo saa moya ndetse yari arimo acuranga oya ndi kuvuga Riderman na Bulldog bagezeho masaya nyo basoje kono nari bonye iyo bakora nka kasa basoje sayire 755 na muri bukije kasave yazaga mu Rwanda ikaririmbira hari ya convention center hanyuma abafana bakigaragambye bakavati na buke barongi buke barongi twongeze ikindi gitaramo nijoro bari kwigaragambya oya hanagwa kwigaragambya ko nijoro ishimo nabonanya abantu cyiye man cyiye bari banabongeje sho ku abantu bari kugaruka bari kugaruka none Riderman niwe ari kuvuga ma Afrika itabiteguye batishye yari kwigusha nyitekerezo urumva yari nyitekerezo muri logistique ya ma Afrika bunyi bakishinda itekerezo wundi munsi uko bayishye mu Rwanda hari mu Rwanda uko bayishye mu Rwanda hari mu babikora nuko uyu munsi niba hari mu Rwanda uvuze nk'akantu ko gutebya bigatinda zabaye imbaraga z'ukuru zabaye imbaraga z'ukuru zabaye imbaraga z'ukuru kuri kasaye aho ngaho hashyize imbaraga cy'amategeko zari imbaraga za fast ready.